Kumusaraba, kumusaraba, kumusaraba Yesu yarangije byose. Kumusaraba Yesu yaradutsindiye. Kumusaraba yemeye gukozwa isoni. Kumusaraba, kumusaraba, kumusaraba Yesu yarangije byose. Kumusaraba, kumusaraba, kumusaraba Yesu yarangije. Hari kumusaraba twahaboneye amahoro. Kumusaraba twahaboneye ubutsinzi we. Kumusaraba ye, kumusaraba, kumusaraba Yesu yarangije byose. Kumusaraba, kumusaraba, kumusaraba Yesu yarangije byose. Kumusaraba, kumusaraba, kumusaraba Yesu yarangije byose. Kumusaraba dufite kuruhuka. Kumusaraba twabonye uburuhukiro yemwe. Kumusaraba, kumusaraba, kumusaraba Yesu yarangije byose. Yo haleluya. Kumusaraba twahakuye indirimbo y'amashimwe. Ushimwe Yesu. Kumusaraba wahaduhereye ibyiringiro. Ushimwe Yesu. Kumusaraba wadukuyeho isoni kuko wakojejwe isoni ngo twebwe dukire isoni. Ushimwe Yesu. Kumusaraba waravuze ngo birarangiye. Ushimwe Yesu. Kumusaraba, kumusaraba, kumusaraba wikoreye waremeye ujyaho kubwanjye. Haleluya, kubwacu mwami. Ushimwe Yesu. Kumusaraba waremeye uraruha kugira ngo twebwe turuhuke. Ushimwe Yesu. Ushimwe kubw'umusaraba. Ushimwe kubw'insinzi yo kumusaraba. Ushimwe ko kubw'umusaraba tugendana insinzi, tugendana amahoro, tugendana imbabazi, tugendana kuruhuka, tugendana kumererwa neza kumusaraba. Haleluya. Ko kumusaraba umwenda rukingirije ahera watabutsemo kabiri. Umuntu wese akaba yigerera akicara agasenga. Ubu ntabyo abatandi nta ki. Haleluya, haleluya. Naho bene data bahaguruka bakagusengera, umuntu agomba kuba afite ibyiringiro muri wowe Yesu, mu Mana Data. Haleluya, haleluya. Shimwa ko wakinguye buri muntu wese akaba abasha kwigererayo, akisengera, akivugira imbere y'Imana Data. Turagushima mwa, turaguhimbaje mwami Yesu. Niwe tubikesha, niwe tubikesha. Mbere byasagabaga abatambyi, mbere kwari ukwiruka gushaka ibitambo, ariko wowe wabaye igitambo kimwe kizima gusa. Haleluya. Wemera gukozwa isoni ku bwacu mwami. Ushimwe, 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 ushimwe kubw'umusaraba wemeye kujyaho, umusaraba w'isoni. Yo kumusaraba. Haleluya, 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 haleluya. Shimwa Yesu. Warakoze Yesu. Ndagukunda Yesu. Himbazwa Yesu. Amen, amen. Reka dusome Abagalatiya 6:14. Haravuga ngo ariko njyeweho sinkirata ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo wateye ko iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe. Amen, amen. Yari Pawulo ariko uvuga ibyo gukebwa. Isomye iki gice cyose cya 6 wumva ibyo yabwiraga Abagalatiya. Ariko uyu munsi nashatse ko twasenya cyangwa se numvira ijambo ari ryo twahagararamo kuri uyu munsi, tukarisengeramo, rigafatana n'umunsi wacu, tukaryizereramo, rikaba icyapa cyanditse mu mwuka wacu, rikiyandikamo mu buzima bwacu ko nta kindi twirata kiretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu wazutse. Haleluya. Ngo ariko njyeweho sinkirata ikindi. Pawulo ntakiriho, ubu ni twebwe. Wature ngo njyewe runaka sinkirata ikindi, nirata umusaraba wa Yesu Kristo. Haleluya. Nibyo byirato byacu. Iyo Yesu atajya ku musaraba nta kirato tuba dufite. Iyo Yesu atajya ku musaraba
ni ukuri n'ubu ngubu ibitambo biba bikiruhije abantu. Iyo Yesu atajya ku musaraba ntabwo byari gukunda, nta batambyi. Ariko uyu munsi tubasha kuvuga ngo Aba Data, kubera ko Yesu yemeye kwikorera umusaraba w'isoni uteye agahinda, bamwambika ubusa, bamwambura ikanzu, yemera kwandavura, umva bamutesha agaciro, bibabaje biruhije, kugira ngo twebwe uyu munsi tubikure mu munezero, twebwe uyu munsi tuvome mu munezero. Muri uko kubabara Yesu yisizeho, twebwe tubikuramo ibyiza, tubikuramo ibyishimo, tubikuramo gukira ibyaha, tubikuramo intsinzi, tubikuramo amahoro, tubikuramo gukira, tubikuramo kumererwa neza. Ni umugisha. Niyo mpamvu twirata umusaraba, tugahagarara tukavuga ngo twirata umusaraba, kuko aricyo twaboneye ku musaraba. Twahaboneye amahoro, twaratsindishirijwe, haleluya, twaremewe n'Imana Data. Ngo twebwe abari bari kurekera, twari abanzi b'umusaraba, twari abanzi b'Imana, turi iyo ngiyo kure y'amasezerano. Ariko kubw'umusaraba Yesu yemeye kujyaho, kubw'urupfu rubi Yesu yemeye gupfa, uyu munsi tubivomamo amahoro adashira, tubivomamo ubugingo buhoraho. Naho twapfa ejo tuzakomeza tubeho. Ibyo turabishimira Imana, turashima Yesu wabiduhesheje. Kandi uyu munsi twaba tubasha gusenga tukavuga ngo Aba Data. Zaburi ya 2:7 baravuga ngo kuva uyu munsi ndakubyaye. Cyajya twakiretse umwami n'umukiza, Data batubyaye. Kubera iki? Kubera umusaraba n'amaraso Yesu Kristo yamenetse. Kubera ayo maraso yamenetse, akemera kujya ku musaraba, akawikorera, akikorera ibyo byaha byacu byose. Uyu munsi niyo mpamvu tubasha kuvuga ngo turirata umusaraba. Dufite impamvu nyinshi zituma twirata umusaraba, dufite ibintu byinshi cyane, ndetse tutanaheza twandika byo kwirata umusaraba. Umusaraba wa Yesu, umusaraba wa Yesu, wa Yesu wadukijije ibyaha. Umusaraba, kuba Yesu yaremeye kujya ku musaraba ni amahirwe akomeye. Kuba Yesu yaremeye kutwitangira ni amahirwe akomeye. Kuba Yesu yaremeye gupfa ruriya rupfu ni amahirwe akomeye. Kuba Yesu yaremeye kunywesha sipongo n'ibindi byose, ibitutsi, amacandwe, gupfumurwa, guterwa amacumu, byose, inkoni, ni amahirwe twe dufite. Birababaje, ariko tubivoma andi mahirwe. Ni umugisha. Yesu turabimushimira. Ngo ariko njyeho sinkirata ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo, wateye ko iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi ibibambwe. Iby'isi hano Pawulo yavugaga ni ibidujyana mu byaha, ni ibiducumuza, ni ibituma tudatunganira Imana, ni ibituma dukerererwa mu rugendo, ni ibituma tunanizwa mu rugendo. Ibyo byose Pawulo yarabirebye, abihindura igihombo, akabibona nk'ibibambwe, akabibona nk'ibitakiriho, akikomereza urugendo kugira ngo akomeze urugendo. Ndagira ngo mbabwire ko hari ibintu dukwiye kubona nk'ibibambwe, hari ibintu dukwiye kudukerereza mu rugendo rwacu rw'agakiza. Hari situation tugomba kubona, ukayibona nk'ibambwe ukikomereza. Haleluya. Hano ukuri hari n'abantu bagucumuza, ukavuga ati uyu muntu uretse kumwihorera, kamubonera iriya, ukajya wigendera. Kugira ngo kubera iki? Kugira ngo udacumura. Iby'isi bitubera nk'ibibambwe. Hari ibintu tubamba, ibyaha ukabibamba, ukavuga ati ibi bintu ndabizinutswe kwa Herine, ukabivamo. Abantu badugutumaga ibyo byaha umuntu abijyamo, ukajya kure, ukajya ubabona naho waba ubakunze gute, ukavuga ngo kubera Kristo namenye, ntabwo ushaka kumubabaza, kubera intsinzi yo kumusaraba. Kumusaraba byari bigoye, ntugire ngo byari byoroshye. Iriya misumari ubona yoroshye, iriya cumu ubona byoroshye, ntabwo byari byoroshye. Na Yesu ubwo yarabirebaga, yagiye arasenga, aravuga ngo Data iki gikombe ukinkize. Ntibyari byoroshye, byari bikomeye. Iyo marayika atamanuka ngo amwongerere imbaraga, byari bikomeye.
niyo mpamvu umusaraba tugomba kuwirata. Hari impamvu nyinshi zo kwirata umusaraba, hari impamvu nyinshi zo kugira ibyo tubona nk'ibibambwe, kugira ngo Kristo anezerwe, kugira ngo Kristo ashyirwe hejuru, kugira ngo turusheho gutungana, tuzabane nawe ubuziraherezo. Icyo yapfiriye cyo kudushyikiriza Imana Data gisohozwe mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mana, turagushimiye ko waduhaye ikirato. Uyu munsi dufite icyo twirata, ni umusaraba Yesu yaducunguriyeho, umusaraba Yesu Kristo yemeye kujyaho, umusaraba w'isoni. Icyo gihe kandi bituma ibintu bimwe tubibona nk'ibibambwe, iby'isi tubibona nk'ibibambwe, ab'isi bikamera nk'ibibambwe mu buzima bwacu, kugira ngo dukomeze urugendo, kugira ngo tugere aho tujya, kugira ngo bitatunaniza, kugira ngo bitaducogoza. Turagushimiye Mana. Ngiki kirato cyacu cy'uyu munsi nuko Kristo yadupfiriye, nuko Kristo yemeye kujya ku musaraba akabambwa, kugira ngo twebwe twari kubambwa tuwuveho. Turagushimiye ko yagiye mu cyimbo cyacu. Iki ngiki ni ikirato dufite, nicyo tugendana uyu munsi. Turagendanira ishimwe, turabishimira Yesu, turabyibuka, tubyamamaze, dutereza haleluya ko dufite ubuntu ku musaraba, ko dufite gucungurwa, ko dufite intsinzi kubw'umusaraba. Shimwa Mwami, shimwa Yesu umucunguzi, waraducunguye ku musaraba. Shimwa Yesu ko kubw'amaraso yawe byaremeye. Shimwa ko dufite icyo twirata. Mbere nta jambo twari dufite kubera ibyaha, mbere nta n'icyo twari kuvuga ngo cyumvikane, ariko uyu munsi dufite icyo twirata, ni umusaraba wawe. Yesu warakoze kudupfira, Yesu warakoze kwemera kujya kuri uriya musaraba w'isoni. Yesu warakoze, ndabigushimiye. Icyubahiro kibi cyawe. Haleluya, haleluya kubw'intsinzi yo ku musaraba. Haleluya Yesu, ndagushimiye ko wemeye kujya ku musaraba. Haleluya ko wanyitangiye ku musaraba. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.